Turabasuje mwese mwahise mukurikira BTN kuri iki cyumweru. Uyu ni umwanya tujye kugaruka ku kiganiro cyita ku bana cyangwa se ikiganiro kigaruka ku kwita ku mwana. Ni ikiganiro cyo kuganiraho byinshi by'umwihariko turareba ku bana bafite ubumuga, turebe n'ikibazo cy'imirire mibi cyagiye kigaragara mu bice bitandukanye by'igihugu. Ariko kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe, ese umwana kuri ubu ngubu akwiye kwitabwaho gute? Ese umwana ufite ubumuga we akwiye kwitabwaho gute? Dore ko bagomba no kugira umwihariko wabo. Ese muri sosiyete nyarwanda akwiye kwakirwa gute? Ese akwiye kubana n'abandi gute? Bakwiye kumufata gute kugira ngo nawe abashe kwiyumva muri sosiyete atuyemo kugeza kuri ubu? Ese ikibazo cy'imirire mibi hakwiye gukorwa iki kugira ngo gishire mu bice bitandukanye by'igihugu? By'umwihariko turareba mu gice cyo mu karere ka Bugesera, ariko turagaruka by'umwihariko ku mirire mibi igenda igaragara aho usanga abana bato kubategurira indyo yuzuye hari ikibazo kigoranye. Turabigarukaho, ariko ntago ndi njyenyine. Ngende Liliane Iradukunda, ndaza kubana n'abantu baturutse muri Help Chat Rwanda, aho baza kudufasha kuri ibyo byose. Tugaruke ku mwana ufite ubumuga, umwana uburyo busanzwe ubundi umwana yitabwaho gute? Ese kugira ngo ubashe kunoza imirire yiwe ibashe kuba myiza, byagenda gute? Niyo mpamvu kuri uyu munsi nko nari mbivuze ntago ndi njyenyine, duhereye iburyo bwanjye ndi kumwe n'u umugabo uratangira bibwira. Urakoze Liliane. Nitwa Habimana Louis Pascal, nabandi umukozi wa Help Child Rwanda, unganira program abanshinzwe amatsinda y'abana by'umwihariko. Tukaba tubashimiye cyane rero ku butumire mwaduhaye, kandi tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Urakoze cyane. Tuvuye kwa Pascal turakomeza. Urakoze cyane. Nitwa Nirere Jean Bosco, nkorera Help Child Rwanda. Twishimiye ikaze mwaduhaye muri studio ya BTN TV, hanyuma nkora umuhuzabikorwa w'uburezi bw'inshuke, by'umwihariko kuri gahunda dukorana na UNICEF mu Bugesera, Urakoze cyane Bosco. Twakomeje tugiye ku mubyeyi, nawe turi kumwe muri kino kiganiro, nangwe uratangira mwibwira abadukurikiye. Urakoze nawe EP, tuguha ikaze mu kiganiro cyacu. Nk'uko rero bakomeje kugenda babigarukaho, baturutse muri Help Child Rwanda, hari dutera inkunga muri iki kiganiro cyacu giye kumara isaha yose tuganira ku kwita ku mwana. Ariko se hari abantu bashobora kwibaza ngo Help Child Rwanda ikora iki? Niyo mpamvu Pascal ugiye kudufasha gusobanura muri make ibyo mukora, ndetse ku kwita ku mwana. Umva ko harimo n'umwana mu izina ryanyu. Yego, urakoze cyane. Nk'uko mubivuze, Help a Child ni umuryango mpuzamahanga wita ku bana, umuryango ushingiye ku mahame ya Gikristo. Tukaba dufite ibyicaro mu bihugu bitandukanye birimo Rwanda, birimo Congo, birimo Burundi, birimo Kenya, Malawi, South Sudan na India. Tukagira n'icyicaro gikuru mu Buholandi. Help a Child Rwanda mu Rwanda tuhamaze imyaka 12, ariko ku isi muri ibyo bihugu bindi navuze bitandukanye tumaze imyaka isaga 50. Tukaba rero mu Rwanda by'umwihariko tumaze gukora ibikorwa bitandukanye biteza imbere icyaro, ariko cyane cyane dushaka guteza imbere imibereho myiza y'umwana muri rusange. Ubu tubwiye ko mukorera mu bice by'icyaro, ese mukorera mu bihe bice? Kuki ari byo bice mwahisemo gukoreramo? Murakoze cyane. Help Child Rwanda dukorera mu karere ka Bugesera, karere ka Rwamagana, karere ka Ngoma, karere ka Rusizi. Aho hose tuhafite abafatanyabikorwa dukorana. Ibikorwa byacu bishyirwa mu bikorwa n'indi miryango yandi imbere mu gihugu, irimo African Evangelistic Enterprise ariyo AEE, umuryango wa Gikristo nawo, n'umuryango Eglise Presbyterienne Rwanda EPR. AEE bakorera i Bugesera n'i Rusizi, naho EPR bakorera i Rwamagana na Ngoma.
tukiri gusobanukirwa bijyanye n'uyu muryango ufasha abana cyangwa se wita ku bana, reka tujye kwa Epiphany utubwire muri make abo baterankunga babafasha iki mu korana mu buhe buryo. Murakoze cyane. Dukorana n'abaterankunga by'umuhariko ku mugabane w'u Burayi, ako dufite n'abandi bakiya muri Amerika. Rero dukora ubuvugizi bw'abana, tugakorana niyo n'icyo cyicaro cyacu gikuru kiba mu Buholandi, bagashakisha abaterankunga, bagakora na za fundraising ahantu hatandukanye, bakagenda bakusanya inkunga, noneho bakazazicuruzamo zikazagera ku bafatanyabikorwa bacu. Wa undi twababwiraga African Basic Enterprise ariyo AAE Rwanda na Ebusi Presbyterian y'u Rwanda nyine ya Rwamagana, noneho niho tunyuza izo nkunga zikagera ku muturage wacu wo hasi, cyane cyane ko twibanda ku mwana no mu miryango yabo, ariko cyane cyane bishingiye mu gace batuyemo. Ntabwo dukorana n'umwana umwe wenyine cyangwa n'umuryango umwe, ni ukuvuga ngo uwo muryango cyangwa uwo mwana abahagarariye abandi bana muri ako gace batuyemo cyangwa indi miryango, kugira ngo ubufasha bwacu Hari ubuntu wumva inkunga akumva ko ari uburyo bw'amafaranga. Benshi bahita bumva ko abo bantu bo muri Buholandi bohereza amafaranga bukayahereza abana bakabayajyana mu miryango yabo. Iyo nkunga yo imeze ite? Urakoze cyane Liliane. Iyo nkunga rero ntabwo ari inkunga ifatika y'amafaranga, ariko dufasha ababyeyi baba abana n'abana ubwabo ndetse n'urubyiruko kugira ngo tubafashe mu kuzamura imyumvire yabo. Mu cyongereza bita empowerment, kubagira ubushobozi ari mu myumvire, ari mu myigire yabo, ari mu kwiteza imbere mu buryo butandukanye, gushakisha amafaranga. Mbese niyo nkunga cyane cyane twibanda, ariko noneho by'umwihariko kuri ba bana wenda babandi bafite ubumuga n'abantu bakuru bafite ubumuga, tubafasha no mu myivurize. Aho ngaho biba ngombwa no gutanga amafaranga biciye muri ba bafatanyabikorwa bacu, kugira ngo wenda babe bakwivuza, tube twabarihira mituweli ba bandi batabasha kuyirira. Ni muri ubwo buryo inkunga yacu imeze, ariko cyane cyane ni ibijyanye no kongerera ubushobozi. Ni ukuvuga ngo inkunga yanyu mufasha abantu kuba bakongererwa ubushobozi. Ariko tugiye kwa Bosco ushinzwe ibijyanye n'ibyo guhura n'imirire myiza ku bana, mwebwe mukora iki, hakorwa iki kugira ngo abana bose wenda mu gace mukuriramo bashe kuba bagira imirire myiza, ntitubone abana bari muri wa murongo mubi w'imirire mibi? Murakoze cyane. Namaze kuvuga cyane intego nyamukuru ya HelpTheChild, no gufasha umwana uwo ari we wese nta kuvangura kurimo, yaba kuvukamo, yaba ubundi buryo ubwo aribwo bwose, nta mwana n'umwe dusiga inyuma. Kumufasha kugira ejo heza, amuha icyizere, hanyuma ushobora gufasha umwana rero usize umuryango, n'ibyo bagenzi banjye bavuga na wa muryango we ndetse n'ahatuye muri rusange. Iyo ni intego yacu, tubafasha kwivana mu bukene. Hanyuma rero mu buryo bw'amashuri y'inshuke, reka wenda kuvuga kuko ari nayo nkoramo cyane, uburyo dufasha abana kuri iyo mirire mibi. N'ubundi amashuri y'inshuke agendera ku nkingi eshanu za gahunda y'imbonezamikurire iba yarashyizweho na NCDA, yahoze ari NECDP, National Child Development Agency, ishinzwe kwita ku navuga ko ni ikigo gishinzwe gahunda y'imbonezamikurire ku rwego rw'igihugu. Haba harimo rero uburezi, harimo imirire myiza, harimo uburenganzira bw'umwana cyangwa kumurinda icyamuhutaza child protection, hakaba harimo ubuzima, isuku n'isukura. Ni muri urwo rwego rero handi hose dufite imbonezamikurire cyangwa magisidi, abana baragaburirwa, icyo ni kimwe ku ishuri. Ariko hakanabaho n'uburyo bwo kwereka ababyeyi icyo twita cooking demonstration, uko bategura indyo yuzuye, cyane ko usanga tugifite imyumvire yo kuvuga ngo indyo yuzuye irahenda.
ariko ntabwo ihenda ngo kumva ni inyama ni ifiriti ni bya bintu wenda bisaba amafaranga nyamara mu byo duhinga dufite iwacu rekambwe hariya mu cyaro kuko dukunda gukorera nkuko Pascal yabivuze mu bice by'icyaro ko niho haba hakenewe mu by'ukuri imbaraga nyinshi mu buryo bwo kunganira leta aho rero tukabereka ko umuntu ashobora guteka ibyuwa ku mubiri bitera imbaraga birinda indwara kandi usanga bihaboneka benshi baba bifite ariko tukarenga icyo ngicyo tukabigisha akenshi no kugerageza kugira karima k'igikoni mu rugo kuko usanga ariko kunganiriza gahunda nubwo buryo rero tugenda dufasha mu mwana duhereye kuri center cyangwa ku rugo mbonezamikurire tukagera no mu muryango n'ahatuye dufatanyije n'ubundi na za nzego zibanze dukorana bya hafi na hafi abaturage mumaze igihe mukorana wenda muri iyo gahunda yo kurwanya imirire mibi barabyumva barabyumva kandi ubona impinduka zigenda zibaho sinavuga ko ari bose haracyakenewe ubukangurambaga kandi ubukangurambaga ni igikorwa gikomeza gihoraho kuko muri za nteko z'abaturage turabiganira mu nama kuri ECD cyangwa ku ngomboneza mikurire tukabibaganiriza hanyuma ariko tugenda tubona impinduka mu by'ukuri yaba ku mirire myiza y'abana yaba ku isuku n'isukura n'imikurire y'umwana kuko tugenda tubibigisha mu by'ukuri hari uburyo tubahugura duhereye ku babyeyi barera ku mashuri cyangwa kuri za mbonezamikurire inzego z'ibanze tuba turi kumwe tukabigisha n'uburyo umubyeyi ubwe agenda areba ngo umwana wanjye ari gukura neza ko mu by'ukuri umwana akura muri rusange na mu buryo bune hari mu gihagararo aricyo usanga twishimira abantu benshi tunabona bitworoheye ariko hari mu mitekerereze si imitekerereze y'umwana irakurite hari mu cyo twita iterambere mu mbamutima n'imibanire n'abandi ese umwana aramenya amarangamutima ye ate arakura ate arabanira ate abandi hakaba n'ururimi no kuvuga aho rero iyo umubyeyi abona ko hari afite intege nke tumusaba kugira ngo dufatikanye hazamuke agire imbaraga nyinshi urakoze cyane tugarutse ku bijyanye n'abana bafite ubumuga reka turebe inkuru duherutse kujya mu karere ka Bugesera ni kamwe mu karere Hepcha Rwanda bateramo inkunga n'umuryango nyafurika w'ivugabutumwa AAA bagiye bafasha abana benshi kwivuza nk'uko ibifani yagiye bigarukaho ariko hari umwe mu bana twasuye tubona ko hari itandukaniro koko kuva aho yafatiwe kugeza naho kugeza kuri ubu ngubu ahagaze ku buhanga bw'ibyuma badufasha bashyiremo iyo nkuru turagaruka mu kanya Nyiramimiye Jeanne ni umuturage utuye mu murenge wa Mwogo mu karere ka Bugesera uvuga ko mu mwaka wa 2017 umwana we w'umuhungu witwa Ishimwe Isaac yafashwe n'uburwayi butunguranye biza kumuviramo ubumuga aho uyu mubyeyi avuga ko mu mwaka wa 2019 yaje guhura n'umuryango nyafurika wivuga butumwa AAA ukaza kumufasha kuvuza uyu mwana yafashwe mbega mu ivi biri mu kabijya mu itako umwana mbega ahinduka nk'Idenis wabonaga yaritunatunye ingingo zose ko rero Imana iza kubikora mbona umuyobozi musanze hano bamuhiga aragenderamo Imana irabikora uyu muryango wa AAA ushinzwe kwita ku bafite ubumuga ungeraho ubwo nyine bampa ubufasha abasha kuvurwa mujyana Gatagara aravurwa baramubaga bamwigisha kugenda bamuhimbago none ubu ndashima Imana ko n'imbago yabashije kuba yashyira hasi akaba agenda nubwo atarabasha kugenda neza ariko nabyo nabishimira Imana kandi ishimira n'uyu muryango wamfashije kugira ngo abagejeje aha ngaha Ishimwe Isaac ndetse na Nyirasabimana Sylvia ufite ubumuga bw'uruhu ni bamwe mu bana bafashijwe n'uyu muryango babafasha mu buvuzi aho bavuga ko batabashaga kwiga ariko kuri ubu bakomeje amasomo yabo bamaye amanene cyo kugira ngo nzane kufasha kureba neza mbere najyaga kureba narangiza nkatira umwana ikayi nkatunga barangiye nkatira umwana ikayi
bakama nkafata no kubaka njana andika ntakibazo kandi ndatsinda mbere nagiraga amanota make cyane ubu ngubu yariyongereye amanota meza narishimye cyane numva naroroherwa mbere numvaga natagira numvaga nta morale mfite numvaga mfite agahinda kuko natageraga mu bandi ubu ngubu nsigaye nishimye kuko ngera mu bandi nkakina umuhuzabikorwa wa AAA mu karere ka Bugesera Melanie Andrea avuga ko mu bikorwa byabo bakomeje kwita ku bafite ubumuga kugira ngo nabo bibone mu bandi tugerageza ku interpretinga abafite ubumuga cyangwa se kubashyira mu bandi kugira ngo bakorane ntabeho kubaha gato rero serivisi zose zikorerwa muri programu zacu tumekinga shuwa yuko abo bafite ubumuga nabo bazibenefitinga cyangwa se zizageraho ni ukuvuga ngo niwongeye kwigisha ababyeyi bafite abana batoya munsi y'imyaka itanu indyo yuzuye ntabwo ndi busige wa wundi ufite umwana ufite ubumuga nawe arabyiga niwongeye kubigisha gukora akarima k'igikoni n'uburyo bategura indyo yuzuye cyangwa se niwongeye kubigisha indyo yuzuye muri make wa wundi ufite umwana ufite ubumuga nawe ntabwo ndi bumureke niwongeye kwigisha imishinga iciriritse ibyara inyungu automatically ni ukuvuga ngo mfite abafite ubumuga cyangwa se abafite abana bafite ubumuga muri aya matsinda yanjye niba ari mu rubyiruko harimo abafite ubumuga cyangwa se hari ababyeyi bafite urubyiruko rufite ubumuga ni ukuvuga ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi abafite ubumuga nabo bagomba kubenefitinga nk'uko abandi babigenza muri porogaramu yacu umuryango nyafurika w'ivugabutumwa AAA ku bufatanye n'umuryango Help Child Rwanda mu bikorwa byabo bitandukanye mu karere ka Bugesera bamaze gufasha abana bafite ubumuga bagera kuri 50 n'abantu bakuru bafite ubumuga bagera kuri 24 aho babishyurira ubwisungane mu kwivuza bakabafasha kwivuza bakabona imiti insimburangingo n'inyunganirangingo uyu muryango kandi muri akarere ka Bugesera ukomeje gutanga ubufasha mu kurwanya imirire mibi Liliane Iradukunda BTN mu karere ka Bugesera aho rero ni mu karere ka Bugesera nkuko mubibonye uriya mwana witwa Isaac yarafite ubumuga ubona ko asa nkaho amaguru ye yarasobekeranye kugeza kuri ubu ngubu abasha kugenda nubwo wenda bitarabasha kugenda neza ngo yongere agende neza ariko hari icyakozwe mu gufasha aba bana bafite ubumuga ese hari uburyo muri sosiyete usanga aba bana bahezwa n'ababyeyi babo ugasanga barabahisha mwebwe mubasha kubabona gute Pascal kuko dukorera mu cyaro ntabwo bitugora kubona abana bafite ubumuga kuko tuba dufite abafasha myumvire n'abaturage baturanye abagenzi babo ariko duhugura kenshi uburyo baba basobanukiwe baba bazi rero ingo zirimo ibibazo ingo zifite abana bafite ubumuga tubasha kubabona mu buryo bworoshye mu by'ukuri nta kibazo tujya tugenda umuhuzabikorwa wa AAA asobanura ko muri gahunda zanyu za buri munsi haba ari iyo gufasha kurwanya imirire mibi nibanda no kuri abo bafite ubumuga niyo mugiye kubafasha abaturage muri rusange nabo mukabasha kuba mwabaha izo nyunganizi cyangwa se nubwo n'izo nyigisho kugira ngo bamenye uko bategura iryo funguro rya buri munsi ku bana ku bafite ubumuga mu ruhande rw'abafite ubumuga muri rusange mubona ikijyanye n'imirire myiza cyangwa se kwita ku mirire cyo kuri bo bihagaze gute avuga ko bidahagaze nabi kurusha abandi baturage muri rusange kuko nk'uko wari ubivuze n'ubundi iyo dufasha ntabwo turobanura ngo tuvuge ngo aba kuko bafite ubumuga tuba ari bo duhawe nda ubufasha runaka cyangwa amasomo runaka ajyanye n'imirire iboneye ahubwo dufata ako gace batuyemo noneho abaturage muri rusange tukabigisha ari byo twita cooking demonstrations aho tuzana ibyo kurya bitandukanye tukabigisha uburyo bashobora gutegura iryo yuzuye bifashishije ibiribwa byoroheje biboneka aho batuye muri ubwo buryo rero na ba bandi bafite ubumuga
baba barimo tuba dufite imibare tuba tunabibona ko nabo baje mu baturage twigisha nabo bagomba gufasha ku buryo rero abona bavuga ko icyiciro cy'abafite ubumuga aribo wenda bafite imirire itameze neza kurusha abandi ubona hose ni kimwe tugerageza kubazamurira hamwe ku mirire myiza muri rusange turajya kwa Bosco ko niwe ubyinjiramo cyane urebye ku bijyanye n'imirire myiza ku bana aho batubwiye ko ukunda gukorera mu karere ka Bugesera kuvaho uyu mushinga wanyu watangiriye mu karere ka Bugesera impinduka ni izihe ese hari umwabonaga bari mu mirire mibi kuri ubu bagiye mu mirire myiza byifashe bite murakoze cyane izo mpinduka turazibona kuko nabivugaga yaba ari ku bana biga muri center cyangwa mu rugo mbonezamikurire twita rukuru kuko hariho n'ingo mbonezamikurire zindi zigiye zishamikiyeho zo twita home based cities cyangwa aho abana bigira mu ngo bahuzwa bashigishirizwa n'ababyeyi babo mu ngo ariko n'ubundi bakabona za services zijyanye na za nkingi eshanu navugaga uburezi imirire myiza ubuzima uburenganzira no kurinda umwana isuku n'isukura rero impinduka mu by'ukuri turazibona hanyuma ngaruka wenda ku kibo twavugaga cy'abana bafite ubumuga ukuntu uburyo tubabonamo njya nkunda kumva kuri radiyo Rwanda bavuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru bari abantu tugerageza kubagezaho amakuru muri bwa bukangurambaga mbere y'uko iki cyorezo cya covid kiza mu kwa gatatu twagiraga inteko z'abaturage ndabyibuka hari turashimira UNICEF yigeze idufashigira n'abafatanyabikorwa bashinzwe by'umwihariko abana bafite ubumuga twagiranye amahugurwa menshi hanyuma ayo makuru natwe tumaze kuyagira yongera ko twari dufite bituma muri za nteko z'abaturage dushishikariza ababyeyi n'ubu nongere mbivuge umwana ufite ubumuga yigana n'abandi umwana ufite ubumuga na warashoboye mu cyongereza dukunda kuvuga ngo disability is not inability abana twarabashishikarije bakabyeyi bakatubwira ati se birashoboka nabo tubazane ukumva hari uburyo bari barabaheje babaga mu rugo abana barabazanye tubona umubare uriyongereye w'abana bafite ubumuga bagenda biyongera ku masenta turabibona kandi abana baraza bigana n'abandi bahabwa serivisi nk'abandi tugenda tubona impinduka ibyo rero nabyo tubigeraho guti reka twongere tubwire ababyeyi ko umwana kuba afite ubumuga ntabwo bimubuza amahirwe nk'ay'abandi babona ahubwo niba bajyane bahabwe serivisi hamwe n'abandi nongere nsabe abanyarwanda muri rusange tugira ikintu cyo kubona umuryango wenda bagize umwana ufite ubumuga tugatangira kubyitirira ibindi umuryango tukawuha akato nawo ubwawo akenshi binahera ku bagabo umugabo akabwira umugore ati iwacu ntabwo tubyara abana bameze gutya kandi mu buryo bw'imyororokere umugabo ni nawe utanga inanga rero reka tubwire abanyarwanda ngo twe gutererana imiryango ifite abana bafite ubumuga cyangwa n'abo bana ubwabo kuko no mu gihe nk'iki cya covid ko banadukeneye cyane kuko mu by'ukuri bamusanga bavuga bati ni nyabingizi wabo ni wabo baraguza ni ibiki ariko ntago ari byo umuntu wese ashobora kubyara umwana ufite ubumuga bishobora kubaho cya kabiri navuga umuntu wese natwe twicaye buri muntu ni umukandida ku bumuga tuje n'imodoka tuza muri studio byashobokaga gukora impanuka umuntu akagira ubumuga rero twe gufata bariya bantu ngo tubaheze tubatererane reka twibuke ko umubyeyi ufite umwana ufite ubumuga akenshi baba bafite inshingano ziyongera ku zisanzwe kuko hari abafite umwana atari bushyire hasi atari busige mu rugo ngo ajye gushaka icyo gutunga abandi ariko mu by'ukuri twe kubafata nk'aho muziko ahubwo tubabe hafi dufatikanye bariya abana tuza abantu benshi bafite ubumuga bakora ibintu by'ibitangaza bakora ibintu nk'ibyo natwe twese dukora turabizi ingero zitandukanye rero reka tubafashe muri ubwo buryo noneho mbahe n'andi makuru rero turashimira leta tukanashimira na RSSB kugera kuri uyu mwanya tuvugana
hashije pe gatagara iravura abantu bafite ubumuga kuri mitiweli do sante. Hanyuma no mu buryo bwo kwegereza abantu serivisi ubu hashije pe gatagara ifite n'ishami hano igikoro hakurya ngaha. Rero ni ikintu cyiza kandi nayifasha abantu kuri mitiweli. Babyeyi rero bafite abana bafite ubumuga niba bajyane mu ngo mbonezamikurire bahabwe serivisi, niba bajyane kwa muganga babashe kuvura. Murakoze cyane. Hari ibice bitandukanye mwatubwiye mukoreramo, ariko ugasanga hari aho mutaragera hano mu gihugu. Urashobora kuba wanadukurikiye kwavuga ati twebwe bazahagera ryari. Epifani, gahunda yo gukorera hose mu gihugu bihagaze gute? Ese murabiteganya? Ese wenda nk'abandi bantu baturutse mu tundi turere ariko tutari mu two mufasha mushobora kuba mwabafasha? Murakoze cyane. Gahunda rero dufite bikomeza nuko hose twahagera, kuko gahunda no gufasha buri mwana wese uturuka mu muryango itashoboye kugira ngo abashe kuba yagera ku ndoto ze, kugira ngo abashe kugira ejo heza hafite icyizere. Rero n'ubundi ntabwo tuba ngo dukorera ahantu hamwe ngo tubabe, ni ukuvuga ngo nk'ubu twababwiye ko HelpChild yatangiye mu Rwanda muri 2008 twakoreraga i Bugesera mu mirenge yindi yaza ubu ngubu. Rero guhera 2016 twimukiye mu yindi mirenge, na twamaje no gukorera ahitwa Gicumbi, twamaje no gukorana na Rubavu. Rero tugenda twimuka bitewe na programu n'inkunga uko igenda ingana. Rero ntabwo twavuga ngo turakorera aha ngaho nyine ngo tuzagarukira, ariko nanone ntabwo bavuga ngo ubwo urimo gukorera wenda nka mwogo Bugesera ngo hazaza wenda umwana uturutse mu murenge w'i runaka wundi ngo aze kwivuriza cyangwa se abe yahabwa ubwo bufasha. Bigendera kuri gahunda tuba twakoranye n'inzego z'ibanze, tukaba twaravuze ngo muri gahunda yacu amasezerano yacu ko ateye turakorera mu mirenge iyi n'iyi mu gihe kireshya gutya. Aho rero twaharangiza giye gusoma ngo abantu babe ijana ku ijana, ariko nibura hari ikintu kigaragara nk'ibyo ngibyo warabyibonye ejo bundi muri ya mwana n'abandi benshi. Rero mboneho ni ukuri no gushimira n'abantu badufasha cyane cyane muri ubwo buvuzi bwa bariya bana baduha serivisi agatagara haririma na bino bitaro byo mu karere biradufasha cyane, kuko nibo badufasha kuduha nka za transfer za Gihundwe, Gisabiriya DPR, Rwamagana, nibo badufasha noneho abana bitewe n'uburwayi afite cyangwa ubumuga bw'uko buteye bakaba bajya Kanombe, bakaba bagendera, bakaba bajya muri ibi bitaro bindi bikomeye. Rero nabo turabashimira rwose, nabo badukurikira bumve ko tubashimiye ko badufasha, n'inzego z'ibanze nazo turazishimira cyane. Namwe rero BTN muri abantu bacu cyane. Rero navugaga ngo gahunda yacu nuko twakwira mu Rwanda hose mu mirenge yose tukahakorera, ariko kuri ubu ngubu kuri gahunda uko imeze naho turimo dukorera, ariko iyo porogaramu niharangira ubundi twakorera imyaka hagati y'itanu n'irindwi yarangira tukimukira ahandi. Muri iyo myaka itanu irindwi baba abantu bafite ubumuga baba bageze hehe? Se murabafasha kugeza ku kihe kigero? Ni ukuvuga ngo wenda niba ari umuntu wari ufite ubumuga runaka mumufasha kugera ageze hehe? Se ni hehe hagera ukavuga tufasha burarangiye, cyangwa se mukomeza kumukurikirana nubwo mwava muri ako karere mukajya mu kandi? Urakoze cyane. Umuntu ufite ubumuga tugerageza nyine kumuha ubufasha bushoboka. Wenda nk'urugero hari nk'abana twasanze bakeneye kuba bahabwa inyunganirangingo. In fact hari n'abo twahaye insimburangingo bamwe nk'amaguru. Rero bitewe n'ubumuga bwe uko bumeze, kuko mbere ko tumushyira muri porogaramu hari gahunda dushyiraho yitwa MDT. MDT ni ukuvuga ngo bafata abantu batandukanye, abaganga, abarezi n'abayobozi b'ibanze, noneho bakiga ku kibazo cy'uwo muntu bakareba ese ni ubufasha ki akwiriye guhabwa. Ubwo rero bitewe n'ubumuga bw'uko bungana bakamuha serivisi ijyanye n'ubwo bumuga uko bumeze. Wenda niba ari ukugira ngo tumuvuze, wenda bazamubage, bakomeza bamuha imiti. Hari n'abamariyo rwose n'igihe kirekire ugasanga agiye kwa muganga biba ngombwa ko bamubaga, agashora andi mezi akongera bakabaga ahandi bitewe n'ubumuga uko bungana. Turakomeza tukabakurikirana
kugeza igihe tubona ngo nibura ageze ku kigero gishimishije urabona nkuri ya mwana wo impamvu mvuga yizaka nuko ari wabonye urabona ko byatangiye nyine amaguru ameze kwa kundi igihe kikagera bakamubaga igihe kikagera bakamu akababe yabasha kugendera ku mbago nimbaga urabona ko zifashije hasi turizera yuko programme izajya kwasoza ya abasha kugenda neza n'abandi rero tumenya tubafasha muri ubwo buryo hari abafite ibibazo nyine byo kuba twabahaye izo nsimbura urumva na n'inyunganira ziya nazigiye kiragera akakura agasa nkaho ayirusi biba ngombwa rero ko tumuha tumushakira igihe ubwo rero ntabwo ari kuvuga ngo nituhava wenda ngo nubwo tuzongera dukomeze tubahe bwa bufasha ariko turabakurikirana n'ubu ntihacira igihe tukajya kureba ahantu twakoreraga ese bimeze bite dukoranye n'abayobozi b'ibanze n'inzego z'ibanze n'abari abafatanyabikorwa bacu ba ANPR kugeza ubu rero dukorana wenda nkunganiye pasta epi kuri icyo kibazo mu buryo bwo kubaka ubushobozi bw'umuryango kugira ngo nituramuka tuvuye mu gace twakoreragamo byibuze umuryango uzasigare ushobora gukurikirana iby'ibanze niba twahavuye koko tudatanze ubufasha bwa nyuma ku muntu ufite ubumuga twababwiye ko abafatanyabikorwa bacu bose baba mu matsinda ni ukuvuga ngo nubwo tuba turi kuvuza wenda uwo mwana cyangwa uwo muntu mukuru ariko umuryango we uba uri mu itsinda aho tubigisha kwizigama gukora imishinga iciriritse ibyara inyungu ku buryo twizera ko mu gihe cy'imyaka umunani urwego tuba tubagejejeho mu by'ukuri umuryango ushobora kuzakomeza niba ari ukuguru wenda prosthesis ukaba washobora kuzakomeza kwigurira ibyo bikoresho biciriritse bihendutse kuko mu myaka umunani tuba twarubatse ubushobozi bw'uwo muryango navuga ko tuba twabakwiye mu cyiciro kimwe cy'ubudehe twabagejeje mu kindi urakoze cyane ugarutse ku bijyanye no kwizigama hari umuntu ubwira ngo kwizigama akubwira ati ndizigama nicyo nafite kugira ngo uko kwizigama gutangire mubafashe iki kwizigama ntabwo bigombera kuzigama amafaranga menshi si ibihumbi si za miliyoni umuco wo kwizigama kugira ngo leta y'u rwanda imaze igihe idukangurira kwizigama twarayibonye cyane cyane muri ibi bihe bya coronavirus umuntu washoboye kwizigama yashoboye guhangana n'ibi byumweru bya guma mu rugo iyi minsi 40 dukunda kuvuga utarashoboye kwizigama nawe yahuye n'urwo gusenya niko nabivuga abantu rero ngira ngo babonye amasomo akomeye kwizigama ntibisaba amafaranga menshi cyane cyane bari abaturage usanga babona amafaranga make bashishikariza kuzigama 200 500 igihumbi babonye buri cyumweru uko bashojwe gukora ikiraka bakabona amafaranga bakaba ariyo bizigama kandi bijya kurangira koko irangwa benshi nko muri izi mpera z'umwaka bareba iyo bamaze kugira abenshi ubona ko bafite amafaranga menshi rwose ni ibintu twashima tugashishikariza rero n'abandi ko kuzigama ni umuco gusa bisaba kubishyira mu muri gahunda zawe wazigama make ariko mu buryo buhoraho bitanga umusaruro murakoze murakoze cyane hari imvugo benshi bakunze kugaragaza nko mu itangazamakuru twajya gusura nk'abaturage ukamubwira ati se kuki umwana wawe ari mu mirire mibi ati ni ubukene Bosco muri make iyo witegereje nkawe wenda mu gacukuriramo iki kibazo cyo kuba abantu bakunze kugaragaza ko kuba wenda batabasha kuba bakita ku bana babo ngo babe bajya mu mirire myiza ngo biterwa n'ubukene mwebwe mubafashe iki kugira ngo n'iyo myumvire ibashe guhinduka dore ko benshi usanga ari n'imyumvire nakoze cyane nk'uko mubivuze koko n'ikibazo cy'imyumvire ariko bitangira hakiri kare nk'uko bagenzi banjye babivugaga ubundi tuvuga ko ubushize niho nabivuzeho cyane turi hano mu kwa munani ngira ngo tariki nka 28 umwana kuva akivuka kuva gisa kugeza ku myaka 3 ubwonko bwe bukura ku kigero cya 80% kugera ku myaka 6 uba bukura ku kigero cya 90% ibyo rero iyo umwana abashije kwitabwaho muri icyo akura neza akanakura abasha kumva ibintu byose mu buryo bworoshye ariko muri bwa buryo bune navugaga umwana akuramo iyo umwana agwingiye mu buryo bw'imitekerereze
bitera ikibazo kuko nibwo akura gutekereza ko nyine kuri ku kigero cyo hasi ubundi bavuga ko akura nibura navuga ngo imitekerereze umusaruro atanga uba uburaho 10% byo wakoze neza aho rero niho ya myumvire igenda itazamuka ugasanga umuntu arakubwira ngo ndakennye niyo mpamvu abana wenda barwaye bwaki ariko akennye afite inkoko zitera amagi akayagurisha akagura kasurudubiri akennye afite umurima yagahinze ahubwo wa murima akawukodesha umuntu 5,000 umuntu akawihingira we akawusaruramo imyaka ibiri yose wameze gutya yarari 5,000 yari ijoro rimwe gusa icyo rero dukora ni ubukangurambaga no gukomeza kubakangurira gukora aka karima k'igikoni kujya mu matsinda nk'uko mugenzi wanjye yabivugaga kuko wahoze uvuga ngo kuki abantu batizigama ntugire ngo ni abantu ba wenda tuvuga ngo batazi gusoma no kwandika cyangwa bamwe tuvuga ngo ni abaturage bo mu cyaro n'abanyamujyi n'abantu bafite akazi gahemba neza birabananira ariko ngiye mbwira umuntu kwizigama cyangwa iyo tubivuga mu matsinda umuntu ntabwo yizigama icyo yasaguye ahubwo umuntu akoresha icyo yasaguye amaze kwizigama kwizigama biza mbere hanyuma hasigaye ukabikora kandi ndabaho guhamya amafaranga nimba wahembwaga 100,000 ukabikoreshwa abona ntibivuyemo ariko ukagera igihe ukintego ukavuga uti kuri 100,000 nzajya nizigama 20 nkoresha 80 urayakoresha bya indi bikava kandi wamaze kwizigama rero icyo navuga ni ubwo bukangurambaga dukomeza gukora hanyuma no kugenda tubafasha iyo bari muri ayo matsinda umubyeyi uri mu itsinda kubera ko baba ari abantu ababyeyi nka 20 mu itsinda rimwe baba banareberana ndetse bafite n'ubuyobozi aho rero bose baba bahatana kuva mu bukene bagafata inguzanyo nto bakayishyura ku nyungu ntoya bishyiriyeho hanyuma bagakora udushinga duciriritse benshi usanga borora ingurube abandi borora inkoko abandi bahinga umuceri abandi bacuruza bwa bucuruzi buciriritse bwo muri karitsiye ariko ugasanga baragenda bazamuka bazamuka ariko icyo dukora nyirizina nk'uko nahereye kuri ya ntego yacu ni ukwibanda kuri aba batoya kugira ngo dutangire kubafasha gukura tujya tuvuga ngo full potential mu buryo umwana akura buriya buryo bwo gukura bw'imikurire bwose bukagenda neza ari imitekerereze ari igihagararo kuko birakenewe ari imbamutima n'imibanire n'abandi ari n'ururimi no kuvuga ko arakeneye umwana rero ibyo iyo yabikuranye no mu mikino dukina ku ishuri harimo amafaranga harimo iki byose bagenda babyiga tukizera ko generasiyo tuzagira mu gihe kizaza bazaba ibyo babyumva neza cyane ko n'ababyeyi babo bari kugenda babigiraho nosiyo cyangwa ubumenyi murakoze cyane tugiye ku bijyanye n'abana turacyari kwita ku mwana muri rusange ku mwana akwiye kwitabwaho by'umwihariko umwana ufite ubumuga ariko ntaho twabonye mukomeje kubaka ibikorwa remezo Pascal byo ibikorwa remezo mukora mu bice bitandukanye by'igihugu ni ibihe ese bifasha iki wa mwana murakoze ibikorwa remezo dufite mu bice bitandukanye twamaze gukoreramo harimo kubaka amashuri y'imfuke cyangwa dukunda kuyita ingomba mbonezamikurire ayo tuyubaka buri mwaka mu utwo turere Bugesera Rusizi na Rwamagana ku buryo buhoraho kandi tumaze kubaka menshi ntabwo namenye imibare neza none ariko agomba kuba asaga 100 magingo aya rero twumva ko azafasha cyane cyane abana bato kugira ngo bayasange hanyuma barusheho gukangurwa mu buryo bw'imitekerereze hanyuma abonaho niyo ryo yuzuye barwanye igwingira imirire mibi hanyuma usibye ingombane z'amikurire twubaka amasoko yo mu cyaro cyane cyane kugira ngo abaturage ba
bakora imirimo y'ubuhinzi babona aho bagurisha ibyo baba babashije guhinga ibyo nabyo tukabona bigenda bibafasha cyane ikindi dufite amaterie dufite amasalon de coiffure dufite no ahantu batandukanye urubyiruko cyane cyane abana bacikirije amashuri cyangwa bagize ibibazo byo kubyarira mu ngo bashobora gukorera akabona amafaranga abatunze imiryango yabo ibyo nibyo bikorwa rero navuga dufite bitandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu ariko tugira n'ibikorwa by'ubuhinzi tugira nk' zo bita greenhouses aho abaturage tubashishikariza guhinga bya kijyambere bakaba bashobora guhinga mu gihe cy'izuba no mu gihe cy'imvura azanzura shyiramo imyaka ku buryo ushobora guha igihingwa amazi n'ifumbire gikeneye bitabangamiye imihindagurikire y'ikirere navuga ko rero ari ibyo bikorwa dufite bitandukanye mu bice bitandukanye n'igihugu dukoreramo murakoze munganiye Pascal kuri icyo cy'ibikorwa remezo tubafasha n'andi mashuri y'incuke nubwo yaba atari yo twubatse tukabafasha kugira ngo bubake nk'ubwiherero bw'abana bariya bafite ubumuga birabagora ugasanga rimwe na rimwe ntabwo yabasha kubijyana mu buryo bworoshye ugasanga abandi bamuterure n'ibindi bitandukanye rero tubafasha no kububakira ibyo bikorwa remezo bijyanye n'ubumuga abana bafite cyane cyane batabasha kwigenza kugira ngo bazabashe kujya kuri tuwarete n'undi mwana ajyaho bikabigoranye rero nabyo turabikora ari muri izo isibyo tuba twubatse cyangwa n'izindi tugirana nabo imikoranire nabo tujya tubafasha nabo tukabubakira nk'ibyo bintu bijyanye n'ubwiherero bw'abana bufasha abafite ubumuga kugira ngo nabo be guhura n'imbogamizi zikomeye cyane sinzi niba mufite imibare wenda y'abamaze gufashwa mu byiciro runaka kugira ngo tuze kurebera hamwe ese imyaka mumaze mukorera muri utu turere abantu bamaze gufashwa bangana gute cyangwa se umwe mwitegura gufasha bangana gute kugira ngo bize kudufasha kumenya ikigero ubufasha buhagaze kuko ntabwo babupima nka Bugesera abana bafite ubumuga abo ngabo tubashaka gukorana nabo muri iyi myaka ni 50 hanyuma abantu bakuru nabo bafite ubumuga ni 24 noneho Rusizi abana bafite ubumuga ni 30 hanyuma abantu bakuru nabo nyine bafite ubumuga ni 11 noneho Rwamagana abana bafite ubumuga ni 75 noneho abantu bakuru nabo bafite ubumuga ni 42 bose muri rusange nyine tubafasha muri bwa buryo twagiye tuvuga ari abo kujya kugira inama ari uko bafasha mu kwivuza nyine tubamuzanye ibyo bigo bitandukanye bitanga serivisi zitandukanye ari abakuru ari n'abana bose tubafasha urugero ujye mbona rushimishije rwose iyo mibare muri aka kanya nibo dukorana nabo muri iyi myaka mbese ni ukuvuga iyo mibare mbahaye ni iki cyiciro cyo turimo guhera 2016 kugeza uyu munsi imibare inyuma ntayo niyo ngiyo mbahaye aka kanya niyo urakoze cyane nabyumvi rero ubufasha bwo buhabwa abana cyangwa se kwita ku mwana bikomeje gukorwa muri uyu muryango mu bice bitandukanye by'igihugu nawe aho uri niba batarahagera uko imyaka igenda iza nk'uko mwabyumvishije bashobora kuzahagera ikindi kandi wabyumvishe ko kwita ku mwana wawe ukamenya ibijyanye n'imirire ye ntabwo bisaba ibya mirenge ubushobozi ufite bwagufasha kuba wakwita ku mwana wawe ukamurinda iyo mirire mibi ndetse nawe ufite umwana ufite ubumuga ukwiye kumwitaho ndetse ukamenya ko nawe ari umwana nk'abandi kandi arashoboye mbere yuko rero tuza gukomeza n'ikiganiro cyacu reka dukurikire ubutumwa bugufi turagaruka mu kanya Hi Sam, how can I help you? Dr. Sam. Dr. I want this letter to be sent by you. Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director. As soon as possible. Babjee, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho
kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Nibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho ahabwa agaciro mu muryango n'aho atuye bimwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Abaganza ngaho mbi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwire ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Aha, ibirayi mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko ni ibikoko bimwaka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo byo ni byo. Nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama zo zikugabanyirize ibiro. Ni ukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Hi, Sam. How can I help you? Dr. Ransom. Dr. Ransom. Want this guy to be sent by you? Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director. As soon as possible. Babjee, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Nibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho ahabwa agaciro mu muryango n'aho atuye bimwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongerera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Umwana rero ufite ubumuga, umwana nk'abandi ko twahuje kugira ngo tubivugaho, kandi nawe akwiye kwitabwaho kugira ngo yumve ko ashoboye umunsi ku munsi. Gusa nk'abagana ku gusoza ikiganiro cyacu duhereye kuri Pascal, ni iki muri rusange usaba ababyeyi? Kuko ababyeyi nibo baba hafi abana babo. Umubyeyi nubwo bakumenya umwana kuva akiri muto kugera ashaje, niko navuga, barasabwa iki? Murakoze. Ababyeyi barasabwa kubahiriza uruhare rwabo bana. Turabizi ababyeyi bakunda abana, ariko hari bimwe badakora kubera wenda bumenyi buke cyangwa kubera ababibigishije ngo barusheho kubisobanukirwa neza. Ariko ababyeyi bakunda abana muri rusange, icyo cyo ntawe tugishidikanyaho. Ariko turagerageza kubasaba kurushaho gushyiramo imbaraga, cyane cyane bakaba hafi y'abana. Duhora tubivuga, ibi bihe turimo byo ni ibihe bidasanzwe. Abana bakeneye ababyeyi mu buryo budasanzwe, kuko hari n'abatarajya ku ishuri, birirwa mu rugo, bamaze mu rugo umwaka wose urashize. N'abagenda nabo ibi bihe bya Covid nyine murabibona ko ni ibihe biteye urujijo, biteye ikibazo. Natwe abantu bakuru usanga dufitemo stress. Rero ni igihe cyiza cyo kuba hafi y'abana, kubaganiriza, tukumva ibibazo bafite, hanyuma tukabasha kubashakira ibisubizo. Ikindi wenda ku bana bafite ubumuga, turasaba rwose ni ukubisubiramo, kwigisha no guhozaho. Ubumuga bushobora kuza igihe icyo ari cyo cyose. Nanjye nawe n'undi wese ashobora kugira ubumuga. Kandi kugira ubumuga ntibivuze kuba kutaba ingirakamaro. Sinzi mu Kinyarwanda hari amagambo bajyaga bakoresha, ntabwo turi buyavugira, ntabwo byaba ari urugero rwiza,
ariko umuntu ufite ubumuga ashobora kugera ku bintu byinshi bitandukanye. Hari ingero nyinshi, hari n'urugero rwo muri Bibiliya, hari umugabo witwa Namani. Muri Bibiliya yari umugabo w'ingabo za Israeli, bavuga ko yari ashoboye cyane kandi ko aho yashoraga igitero nta nawe agisimbukaga, ariko yari afite ubumuga bw'uruhu. Ubwo rero abana bafite ubumuga nabo bashobora kugera ku ndoto zabo, bashobora kugera ku bintu bitandukanye. Tubabe hafi, niba umubyaye ntiwumve ko byacitse, nta nka zacitse amabere, ahubwo washaka icyo wamufasha kugira ngo aziteze imbere. Nicyo nasaba ababyeyi. Murakoze. Ku bijyanye n'imirire myiza, cyo bakwiye gukora iki? Imirire myiza n'ikibazo gikomeye urebye. Nawe wenda uzagerageza utambuke no muri resitora ahantu hatandukanye, usanga ntabwo turagera kuri rwa rwego rwo gutegura indyo yuzuye. Mu Cyongereza nibwo bivugika neza, indyo iri balanced. Usanga hari ibitoki, hari amafiriti, hari ibirayi, hari ibijumba, ugasanga nibyo batondetse imbere, warebaho ubona utuboga ukatubona nk'iriya natwo tudashinga. Ubwo rero indyo yuzuye ubundi igomba kuba iringaniye nyine. Ni ukuvuga ngo niba ari ibinyamafufu cyangwa ibindi bitera imbaraga, bigomba kuba bingana n'imboga zirimo, bingana n'ibishyimbo cyangwa n'akaboga, akanyama cyangwa agafi karimo. Mbega ku buryo ureba no ku isahani ukabona ko kuko ari ibyiciro bitatu byose bigaragaramo. Ubwo rero dushishikariza abantu kugerageza rwose gutegura indyo yuzuye, kuko imirire mibi iteza akaga ku mubiri. Iyo umuntu ariye nabi ni isoko y'indwara zitandukanye za hato na hato. Mu gihe iyo umuntu ariye neza agira ubudahangarwa bw'umubiri, akazabasha no kongera iminsi yo kubaho. Ubwo rero dushishikariza abantu kurya neza, kandi ubwo ntabwo tubwira abatishoboye gusa, kuko ikibazo tugira ni uko usanga abatishoboye cyane abo tuzavuga ngo ni abakene, usanga bafite ikibazo cy'imirire mibi. Wagera mu bafite ibya mirenge nabo ugasanga bafite ikibazo cy'imirire mibi. Aho rero ukabura uko ubivuga, ariko ingaruka yo zije ziza ku mpande zose. Ubwo rero dushishikariza abantu kugerageza kurya neza uko bashoboye. Niba ufite byinshi urye mu rugero, urya cyane nabyo ntabwo ari byiza. Niba ufite bikeya gerageza mu bushobozi ufite, nk'uko twabivuze ugerageze uhindure ibyo ugenda urya buri munsi mu mikoro make ufite, bishobora gufasha umubiri wawe. Nicyo navuga. Murakoze. Murakoze cyane Pascal, reka tujye kwa Bosco. Turi gusoza, wowe n'icyo usaba nk'abanyarwanda muri rusange, dore ko aba banyarwanda nibo bafatanyabikorwa banyu, ni bo mugezaho ibyanyu, ni bo mufasha umunsi ku munsi. Muri rusange bo barasabwa iki, haba ari ku kwita ku bafite ubumuga b'abana turi kuvuga kwitaho umunsi ku munsi, ndetse no kubafasha mu bijyanye n'imirire yabo ya buri munsi? Murakoze cyane. Icyo dusaba abanyarwanda kiroroshye, ndetse n'abandi badukurikiye. Icya mbere ni uko ubufasha umwana ahawe hakiri kare muri rusange, by'umwihariko abafite ubumuga, bumugirira umumaro cyane iyo bikozwe hakiri kare. Ikindi navuga, abantu kugira amakuru y'ibihuha adafatika, muganga wenyine niwe wemeza ko umwana afite ubumuga. Kuko ushobora kwibwira ko umwana afite ubumuga atari bwo, afite icyo twita health condition cyangwa se ubuzima bwe butameze neza, ariko ashobora kuvurwa agakira hakiri kare, cyangwa se umwana akaba afite ubukererwe mu mikurire ariko yahabwa ubufasha hakiri kare bikamugirira umumaro. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ku bijyanye n'abafite ubumuga, turasaba Leta, turayishimira aho bigeze mu by'ukuri, cyane cyane mu bikorwa remezo usanga bitari guheza abafite ubumuga, cyane cyane inyubako, ariko haracyari n'ahandi bikorwa ugasanga baraheza abantu. Turasaba rero by'umwihariko ko ari abafatanyabikorwa, ari Leta n'abandi badukurikiye, hashyirwaho uburyo bwo kubaka n'abafite ubumuga mu by'ukuri badahejwe, umuntu ahantu hose akeneye serivisi akayibona.
kandi wenda turetse n'abana n'abandi bakuru bafite ubumuga be guhezwa yaba ari mu guhabwa akazi yaba ari mu kintu nabo barashoboye bakora ku kijyanye n'imirire rero mugenzi wanjye yabivuzeho neza indyo yuzuye ntabwo ihenze n'ubumenyi gusa umuntu ye kurisha kawunga n'ibijumba n'ibirayi ahubwo amenye ngo mfite ibitera imbaraga hano inyamafufu mfite imboga hano mfite ibishyimbo cyangwa mfite isoya cyangwa ibindi biboneka mfite imbuto ibishoboka umuntu yabona ariko abantu ya mirire myiza ifasha umwana n'umuntu mu by'ukuri reka mvuga umwana cyane gukura muri bwa buryo bushyitse kandi akaba umunyarwanda rwose mwiza wuzuye murakoze murakoze cyane Bosco tugiye kwa Epiphany wowe nk'umuntu ushinzwe guhuza imiryango n'abaterankunga ubutumwa bwawe n'ubuhe ku banyarwanda muri rusange uko niyo miryango ndetse n'abo baterankunga banyu murakoze cyane imiryango muri rusange twa n'abanyarwanda mbese muri rusange ari abadukurikiye n'abajya bumva wenda n'aho dukorera nuko bibutsa yuko ntabwo ibintu iyo bije byose ari usanga abantu bagifite imyumvire nyine ya yindi nk'ibyo twavugaga abana yabavukanye wenda nk'ubumuga ati buriya baramuzi hari naho tujya tujya tugasanga umwana batinze kujya kumuvuza barangije kumutwara nko mu bapfu noneho bwa bumuga bukagenda bukura bukura bwakabaye bwarakosoka hakiri kare ugasanga ubundi byararenze ntibakimubaza barakomeye n'ibindi nk'ibyo rero navuga ku kijyanye n'imyumvire umuntu azajya abanza arebe ese ibi bintu bije ni iki ese mbese nk'uko mugenzi wanjye abivugaga umwana umuntu wabyemeza ko koko afite ubumuga ni muganga wenda hari biba bigaragara umwana wenda ukamuvugisha ukabona ntavuga ntakamuyo hari igihe kigera umwana ukamenya ngo yavuga cyangwa ntiyavuga ariko byaba byiza abana ababyeyi muri rusange bitabiriye gutwara abana kwa muganga ikindi kintu n'ahandi yuko dukorera hari gusanga ibyo bintu byo duhuza n'abaterankunga iyo miryango yacu ugasanga nk'undi yavuga ati njyewe nta nubwo rwose nakwandika ndandika se ndarwandikira ndamuzi ubundi urwandiko ruragikuzimu bene iyo myumvire rero nyine ni uguhozaho bavugane tukigisha tugashishikariza abanyarwanda muri rusange yuko ibije byose wenda atari mu buryo kwa shitani n'ibiba bije ari bizatugirira akamaro urakoze cyane kananjye mbashimire cyane ndashimira Munyakazi Epiphany ndagushimiye cyane wakoze nshimira na Louis Pascal wakoze ndetse na Jean Bosco Nirere mwakoze bose baturutse muri HR Rwanda reka tubashimire cyane ikiganiro cyagaruka ku kwita ku mwana mwabyumviye rero uko umwana akwiye kwitabwaho kugeza ubwo abaye mukuru ndetse uko abana bafite ubumuga bakwiye kwitabwaho by'umwihariko mukabamenya umunsi ku munsi mukamenya imirire yabo ndetse n'ubuzima bwabo bwa buri munsi reka mbashimire cyane kenari Liliane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza